Ese kwemera inama birakugora? Ese wumva hari umuntu utakugira inama? Urugero, ese niba uri umugabo kwemera inama z'umugore birakorohera? Nimureke dukurikire inkuru ya Sebwugugu maze turebe amasomo twavanamo. Habayeho umugabo akitwa Sebwugugu. Bukeye amapfa aratera, Sebwugugu asuhukana n'umugore. Baragenda maze bageze mu ishyamba bahasanga uruyuzi rweza ibihaza byinshi. Baracumbika batungwa n'ibyo bihaza. Hashize iminsi umugabo abwira umugore we ati: "Ngiye gutemera uru ruyuzi rwoye kurengerwa n'ibyatsi." Umugore aramusubiza ati: "Aha wa mugabo, ko utazi uwateye uru ruyuzi, none warwangiza? Iyo urwihoreye rugutwaye iki?" Umugabo ati: "Vuga uvuye aho." Sebwugugu yenda umuhoro we arawutyaza, atangira gutema, igicamunsi kigeze arataha. Hashize iminsi 3 uruyuzi ruruma, yari yatemyeho rwe rushingiye imizi. Umugore arukubise amaso arumirwa, arajunjama, maze abwira umugabo we ati: "Nuko wakoze." Bakomeza kurya ibihaza bari bahunitse kugeza igihe bishiriye. Bimaze gushira, Sebwugugu abwira umugore we ati: "Mbese nyiramama, ko biducikiyeho, ntiwagerageza kujya gusoroma udususasusa?" Umugore ati: "Sinakubwiye ukansuzugura? None se kandi urambwira iki?" Nuko barara bipfunditse imyeko mu nda. Bukeye umugore yenda inkoni ye. Umugabo ati: "Ko ndewe ufashe inkono, ugiye hehe?" Umugore ati: "Ngiye gushaka udukwi two gucana." Nuko umugore aragenda. Bigeze nimugoroba umugore ashaka uko abigenza biramuherera. Akebutse iruhande rwe abona ubuvuma bwinjiramo, havamo igishyimbo kimwe kimwe, undi munsi hakavamo ishaka rimwe rimwe, undi munsi ishaza, bityo bityo imbuto zose zuzura mu buvumo. Umugore abibonye ati: "Ninjye ugira Imana." Arateka ararya. Ku munsi wa gatatu Sebwugugu ati: "Nta byanjye, umugore wanjye yarigendeye, nzamukurahe ko ntazi inzira yaciyemo?" Sebwugugu arahaguruka ati: "Mbare n'umwaka nzerera, ariko nzabonaho impanga y'umugore wanjye yaguye." Sebwugugu aragenda. Bugiye kwira agira amahirwe agera aho umugore we ari. Nyiramama amukubise amaso aratangara ati: "Wa mugabo, aha hantu wahayobowe nande?" Undi ati: "Imana igira ukwayo ningejeje aha." Nuko umugore aramugaburira arishima, kuko yari amaze iminsi adakora ku munwa. Sebwugugu abaza umugore ati: "Ko nduzi inzara yateye hose, wowe uhahira hehe?" Umugore ajya kumwereka akobo kavamo iy'umutunga. Sebwugugu aratutira yubaka ibigega, kuko bwacyaga bajya kuyora imyaka. Bahahunika ibigega byinshi bakira baryo. Sebwugugu aratinda aza kurengwa. Bukeye abwira umugore we ati: "Kariya kobo ni gato, ngiye kukagura nkagire kanini, kajye kazana byinshi, kareke kuzana kamwe kamwe birarambiranye." Umugore ati: "Yamba wa mugabo, ibyo bigutwaye iki ku ruzi duhunitse?" Sebwugugu ati: "Uva ko uvuye aho, nta jambo ry'umugore." Nuko afata umuhunda w'icumu arawucanira uratukura, maze awushinga muri ka kobo, imyaka yose irakeka irashira. Yo ngo buke bajya kureba ntiyagira icyiza na gito. Umugore ati: "Warikoze." Barya ibyo bari bahunitse birashira, inzara iranga ikibintu. Umugabo amaze iminsi adakoze intoki ku munwa, abwira umugore we ati: "Nyabuneka gerageza jya kukukumba mu kigega, ndarembye." Umugore ntiyagira icyo amusubiza, yari yumiwe. Arareba kiramuherera, ashaka aho yerekeza amaso arahabura. Bukeye umugore afata agakoni n'ikibindi arikorera. Ageze ku irembo Sebwugugu aramubaza ati: "Ugiye hehe?" Umugore ati: "Niba mbuze ibyo kurya se n'amazi ndayasira?" Umugore yaramushukaga kuko yari agiye. Agenda yihuta, akeka ko umugabo ari bumukurikire. Ugiye kwirararanganya amaso, maze abona inzu mu mpinga y'umusozi, araboneza ajya kuhacumbika. Ahageze ahasanga urugo rwubatse koko, ariko rwuzuye impanga z'abantu. Umugore arumirwa, agira ubwoba, ariko aratwaza yinjira mu nzu, asanga impanga z'abantu n'ibindi bintu byinshi, ndetse n'iminoga y'amavuta, kuko urwo rugo rwari urw'umwami wari warahunze inyamaswa y'inkazi yari yarateye muri icyo gihugu, ahungana abantu be bose. Inyamaswa yiberaga muri urwo rugo rw'umwami, ariko iryo joro ntiyari ihari, yari yagiye guhiga abantu, yatungwaga n'abantu gusa. Nuko umugore ashyira inkono ku ziko, arateka, ararya, arangije yenda inkoni ye, arurira ajya ku rusenge araryama. Inyamaswa iza gutaha yikoreye umupfu. Igeze ku muryango yumva umwuka w'umuntu muzima, iti: "Hano haranuka urunturuntu, ese yemwe uru runturuntu rwaturutse hehe?" Iti: "Yemwe abari mu nzu, ntawantura?" Umugore aricecekera. Inyamaswa iti: "Ururururu, ese ndaturwa nande?" Nuko icinya hasi intumbi yari yikoreye, irayahuka, ihirika impanga ye, iraryama. Inkoko ya mbere ibitse, igikoko kirabyuka kijya guhiga. Kimaze kugenda, umugore nawe abyuka mu bunyoni, ashusha ibyo yari yaraje ararya. Akazuba karashe, yendikira agahirika impanga, arakirambura, aricara yota izuba. Nimugoroba umugore asubira ku rusenge, ariryamira, arasinzira, ntiyari agifite ubwoba. Igisimba gitashe kiti: "Hano haranuka urunturuntu." Kiti: "Yemwe ntawantura? Nimunture yemwe." Nuko kiratanyaguza, kirarya, gihirika impanga, kirasinzira. Inkoko ikubise ibaba, kirabaduka kijya guhiga. Bukeye umugore arabyuka, igihe yota akazuba ntacyo yikenga, abona umugabo waragushije. Umugore amukubise amaso arumirwa, ati: "Sebwo nyabutinda aha ngaha harangiwe n'iki? Dore noneho ndore uko ubigenza, nawe irebera izi mpanga zose uko zingana, impanga yawe nayo ntizira kugwa aha ngaha." Umugore w'imwanga mu nda amwinjiza mu nzu, aramugaburira. Amaze guhaga, sebwo kugabaririza nyir'urugo ati: "Urugo ruzaba urw'uburyoko burya abantu?" Umugore aramusubiza ati: "Uru rugo ni urw'inyamaswa y'inkazi, uri buze kuyumva muri iri joro." Umaze kwira bajya ku rusenge. Igisimba kiraza kivugira amagambo yacyo gisanganwe ngo kirumve urunturuntu, gicinya umupfu hasi, kirarya. Hashize icyumweru, Sebwugugu abwira umugore we ati: "Igisimba ntigihinguka kikavuga ko bagitura, ndamanuka ngiture maze ngitere icumu." Umugore aramusubiza ati: "Sebuha nyabutindi, wa mugabo wambwira ni wumva ugiye gupfa. Iyo uretse tukibera hano bigutwaye iki? Uzi ko wanduhije umura amata ku munwa, none ugiye gutuma ndibwa n'inyamaswa?" Sebwugugu ati: "Abagore muhorana ubwoba. Iyo tumaze kwica igikoko, aho ni kwa tugize amahirwe tukiturira muri uru rugo." Nuko umugabo afata icumu n'umuhoro arabityaza, uwo mugore nawe afata intorezi arayityaza. Nimugoroba bigira ku rusenge uko bisanzwe. Igisimba kiraza kiti: "Yemwe bene urugo, ntawantura?" Sebwugugu ati: "Hinga nze nguture mugabo wa mama." Igisimba gicinya umupfu hasi, Sebwugugu amanuka ku rusenge, igisimba kirasama kiramumbira. Ati: "Torontoronto rwabaga ahangaha nararubuze. Uyu ndiye ni umugabo, hasigaye umugore." Nuko Kirurira kigiye gushakira umugore ku rusenge ngo kimurye, umugore agikubita intore ku gakanu kirahanuka, kikubita hasi kiti: "Nariye inyama nyinshi, none iyi ngiyi ndayisize." Nuko umugore amanuka vuba aragicocagura, arangije aja kuryama. Mu gitondo umugore areba ingoma, ajya ku gasozi karekare, arayivuza ati: "Uwahabye wese natahe, umubisha namwishe." Abari mu buvumo bose barayumva, bati: "Twumvise ikivuga nk'ingoma, nimuze tujye hanze twumve." Nuko barahurira, ndetse n'umwami nyir'urugo abazamo. Bageze mu rugo bahasanga umugore wa Sebwugugu n'intumbi y'igisembe iryamye aho. Umugore abatekerereza uko byagenze, nuko umwami aramugororera ndetse aramutunga, aratura aratunganirwa. Si njye wahera hahera Sebwugugu, Sebuhanya, n'igisimba. None se ni iki inkuru itwigishije? Hari amasomo menshi twakuramo, ariko rimwe muri ayo masomo ni uko tugomba kujya twemera inama tugiriwe. Mwabonye ko Sebwugugu yangaga kumvira inama agiriwe n'umugore we, ndetse ibyo bikaba byarateje akaga umuryango, ndetse bikarangira Sebwugugu apfuye. Nimucyo rero tujye twemera inama uwaba ayitugiriye uwo ari we wese, yaba ari uturuta cyangwa uwo turuta cyangwa uwo tungana, yaba ari umukozi mugenzi wacu, yaba ari uwo dukoresha, yaba ari uwo twashakanye, uwo ari we wese utugiriye inama, tujye tuyumva kandi tuyemere twicishije bugufi. Mu gusoza, reka dushimire abakomeje kuduha comment, abakomeje gukora like, abakomeje gukora share na subscribe. Rwose dushishikariza n'utarabikora kubikora. Rwose iyo ni inkunga ikomeye cyane. Mwakoze cyane rero kubana natwe ku nkuru y'uyu munsi, mureke tuzasubire ubutaha.